Yo my people, Eastern, Western, Southern, Northern Kigali, mumeze mute? Swaga boy, abasirikare, amajyaruguru, iburengerazuba, iburasirazuba, amajyepfo, umujyi wa Kigali ndetse n'abadiaspora mwese, ikaze kuri GGTV. Mwamuvuze kenshi, mwamuhaye urw'amenyo, mwaramusetse, mwamuteje abantu, mwakoze iyo bwabaga ngo musebye ku rwego rwo hejuru, ariko arabihorera, aricecekera kubera ko yari afite icyo gukora. Yari yaratuje cyane, yaritonze, yariteretse kugira ngo neza neza azakore ibintu bitarakorwa n'undi muntu uwo ari we wese n'umwe. Ninde? Ninde uyu nguyu witeretse, akitereka, imyaka ikaba 40 agatuza, ikaba 41 agatuza, 42 agaceceka, 43 agatuza, 45 agaceceka, 46, 47, kugeza mu myaka 50? Aranze aramuzanye, umuhindekazi mwiza cyane, icyogere. Ninde uyu nguyu ukoze ibi bintu, wagiye akituriza, mukavuga ngo arashaje, ntashaka, ntazigera ashaka, nta n'ibyo atekereza, yewe nta n'ibyo ateganya? Banamutumira henshi cyane, ati: "Uko byagenda kose, njyewe nta muntu nzago nzigera nshaka kubera ko uwo muntu abishaka, njye nzashaka kuko icyo gihe cyageze." Umuntu ninde? Umwami mu gukina filime, umwami mu kuvugira inka, umwami mu makinamico, umwami mu gusetsa, umwami mu biriho n'ibizabaho byose. Azahora yibukwa cyane kuko ni umwami wa byose. Yitwa Niyitegeka Gratien, mukunze kumwita Papa Sava. Umugore aranze aramuzanye, amushyize mu rugo. Mwamuvuze kenshi cyane, mwamututse kenshi, mwakoze ibiki, ariko aranze arashatse, arashatse, ashatse umuhindekazi mwiza cyane, umugore w'igikwerere, umwana muremure mwiza, amatama meza, umwana ufite isura nziza cyane, umwana w'umuco mwinshi w'Abahinde, umwana ewana abantu bacitse ururondogozi, bati: "Papa Sava yabaho", bati: "Papa Sava yabaho". Nguwo aramuzanye, amuzanye rwose, aramutweretse nk'abanyarwanda, akoze mariage, akoze ubukwe bwiza cyane. Uwo ni Papa Sava. Ngizi inzozi z'umusore uwo ari we wese watinze gushaka aba afite iteka iyo yiryamiye. Iyo yari prank yamani. Wibuke gukora subscribe, comment ziba zikenewe, share, musharinga iyi video abantu bose bagereho. Abana ndabemera cyane. Uyu ni GG nk'ibisanzwe, iyi ni GG TV. Turabakunda cyane, mukore subscribe, muzamure iyi channel igere hejuru, tujye dukomeza tubaho ubwino, utuntu tw'ubwenge dusekeje ndetse na prank za danger nk'izi ngizi za kasamutwe. Ndabemera cyane.